Uriwe neza mu kazi? Kiri mu matelefone kazi kazakwica. Uriwe gute se? Ntawe urimo yagiye hamwe twimutse tuva. Ngoje gute se kujya? Yambwiye ngo niho agiye urumva nawe kwirirwa mubaza ngo agiye kumara iki. Hari ikintu cyangiritse yose? No, natekereje ko wenda agiye kureba ko hameze nimba ntabyo bangije. Ntabwo natekereje byinshi. Uwakuzanira se agatebe n'udukwiye tukaba wicaye hanze ukamuvugisha aricyo bitwaye. Kamarade asigaye mu bibazo mu buryo atazi, ndetse n'umuntu yitwa Debora basigaye mu bibazo kabisa. Debora na Kamarade basigaye mu bibazo mu buryo batazi. Wakwibaza ati se basigaye mu bihe bibazo? Ibibazo rero basigayemo nta bindi kabisa, aribyo nanjye nje hano kugira ngo nkubwire. Mwibutsa gukanda subscribe, ubundi ujye hasi muri comment ushyiremo igitekerezo cyawe, ukande like, ubundi ukore na share, twikomereze ku zindi filime, ku zindi episode za filime Urwibanga. So ibibazo rero ndimo kukubwira Kamarade na Debora basigayemo nibi, nuko polisi yarindishije cyangwa se polisi yahaye amabwiriza ya Kamarade yuko nta muntu wemerewe kuva hariya mu rugo kugeza igihe iperereza rizarangirira, nubwo butigeze bamubwira ngo ni ibiki bijya mbere, ese kubera iki urugo rwe ari rwo bari guhereza ayo mategeko yose, ntabyo bigeze bamubwira. None saa izi ngizi mwabyiboneye ko Grace ndetse na Emile bamaze kuva muri uru rugo, bagiye bahise bicikira, basigiye ubutumwa Debora, baramubwira ati twe tubaye tugiye, ntuzagire ikintu ubwira Kamarade, uzamwiteho, nagira ikibazo rwose uzamwiteho kandi uzatubore ntuzatuvemo. Muri ayo rero Kamarade atazi ngo ni ibiki bijya mbere, isaha n'isaha bazaza kumushyikira, niyo mubaza zabura ibisobanuro, kandi uko biri kose polisi izaza kubamubaza bitewe n'uko igihe cyari kinegereje cyo kujya kubafunga. Ubwo rero urumva ko Debora nawe buriya ntiyapfa kubivuga, kuko bamubwira ati niba baragusigiye message uzi aho bagiye, urumva iriya message igaragaza yuko hari ibintu baziranyeho, rero ntabwo yakwirirwa bivuga kuko aramutse abivuze yibeshya akabivuga rwose nawe bahita bajya kumufunga nta kazu yaza. Arasabwa rero kubihisha ndetse n'iyo message akayisiba, ubundi akabwira Kamarade ko nta kintu azi, ndetse na polisi yazaza akayihakanira, kuko aramutse agize akantu apfundura akababwiraho, byahita bigaragara ko ari we wanabagiriye inama yo gucika, kandi nawe mu bantu bagombaga kubarinda nawe arimo. Ubwo rero urumva ko rwose Debora na Kamarade basigaranye ibibazo ndetse kandi bitoroshye, kuko barajya kubafunga rwose bababaza ati abantu mwarabacikishije, mwamaze kumenya ko ari abicanyi, murabacikisha. Noneho ikindi kibazo gikomeye kirimo hano ni uko Kamarade azahita avuga ati kumbe ba bantu ni abicanyi, ba bantu burya ni abagome, ba bantu bancaga inyuma, biki byose urumva bizahita bimucanga, noneho ahubwo asarire rimwe, nduzi ko ari ugusara bitewe n'uko ibintu kabisa bizaba byamukomeranye. Nkwibutsa rero gukanda subscribe niba aribwo hano ugeze bwa mbere, ubundi wajye no muri comment ushyiremo igitekerezo cyawe, ukomeze kutubwira ese urabyumva gute, wowe uri bubona gute. Polisi turimo kwibaza impamvu yakomeje gutinda kugeza ubwo birangiye Emile na Grace bahuje umugambi wo gutoroka, bakaba batorotse. Ese baratoroka bari burenge mu mupaka, ko twabonye ko bashaka kujya muri Uganda, ese bararenga uwuhe murongo, ese bari bugere hehe? Ko turimo kwibaza tutese bari bugere ku mupaka, kandi ku mupaka tuzi ko muri systeme za polisi haba harimo abakoze ibyaha, bose baba barimo. Twakwibaza ngo bari buhanyure gute, ese barabicisha mu zihe nzira? Icyo ni ikibazo twese turimo kwibaza. So nkubwira ko rero ko uko byagenda kose rwose Debora yikozeho, kuko Debora niwe wirirwaga mu rugo, ntabwo rero yasigara abandi, kuko uko ari batatu nibo babwiye ngo ntibemerewe kuva mu rugo usibye Kamarade. Kamarade ashobora kwisobanura ati njyewe nari nagiye
mu kazi, nagiye mu kazi ariko uyu nguyu umusiga aha ngaha, uriya birirwanaga rero uko biri kose azi aho bagiye. So murumva ko rero n'ibindi bibazo kabisa Debora yiteje cyangwa se yinjiyemo atabizi, atabifitemo n'uruhare, bitewe n'uko nubwo bagiye nta n'umwe wigeze amubwira ngo turagiye, ikintu bakoze ni ukumusigira ubutumwa gusa. So urumva ko rero kabisa ni ibintu ndetse wavuga ngo birabakomeranye. Urugo rwa Emile na Grace ese rwo ruzaherera he? Rwa rugo rwabo ruzubakwa, rwaba ruzuzura nyine? Rumva ni ikibazo twese turimo kwibaza, bitewe n'uko bigaragara ko bamubwiye ko bagiye gufunda ubundi buzima, ko nabo nibikunda azanabasangayo, ariko Debora we murabizi icyo yishakira, ni umugabo wa Grace ari we Kamarade, uko yishakira imitungo cyangwa se agakenera n'umugabo witonda. Twabonye ko ari umugabo wicishiriza make, uvuga makeya rwose, utagira ibintu byinshi cyane mu mutwe we. So urumva rero aramukeneye bimwe bikaze, niyo mpamvu we aporofitiye mu kavuyo, ariko ikibabaje ni uko bose bazajya kubafungana, bitewe n'uko ahantu bari cyangwa se ibyo barimo ntabwo byemewe kuba baremeye Kamarade nako Emile ndetse na Grace bakarinda aho bagenda badatabarije polisi. Ariko ikibazo ntabwo kiri kuri bo, bitewe n'uko nanone ntabwo bigeze bamenya ko ari abicanyi, kuko nka Kamarade yaza kumenya ko abitse abicanyi mu nzu aba yaranabohereje kuri polisi kare, ubu bwose bakaba bari kuri polisi. So rero murumva ko ikibazo si n'icyabo, baramutse bisobanuye batsinda, bitewe n'uko batigeze babahereza amakuru. Bashobora kuvuga ati wenda abantu bagiye, niba mwe mwarabakekaga mukanabibabwira, twe mukabiduhisha, nimwe mwari mufite kubarinda kuruta uko mwe mwabitubwira, ko umuntu ntabwo wamurinda umubwirishije umunwa ngo guma aho ngaho. So rero dukomeza no gushimira timu Kamarade itugezaho filime kandi ku gihe, filime nziza cyane, filime irimo n'inyigisho twigiramo byinshi cyane byo mu buzima busanzwe muri sosiyete. Nkubwira ko rero ugomba gukanda subscribe niba aribwo ugeze hano bwa mbere, ubundi tukikomereza ku zindi episode za filime Urwibanga, filime nziza cyane. Twese dutegereje ikintu kiri buze kuba, ese polisi iri gukora iki, ese biri bugende gute mu mupaka, niba bari buce mu mupaka. Twese urumva ko ni ikibazo turimo kwibaza kandi gikeneye igisubizo. So rero nkwibutsa gukanda subscribe kugira ngo dukomeze tubane no mu zindi episode za filime Urwibanga.